Reka mbabwire, hari igihe dutindikirana ibintu, ibyo bintu bikabyara ikibazo. Hari igihe tureka ibintu, ababyeyi, abana bagataha bakatubwira inkuru, tukazorosa tukagenda. Hari n'ababyeyi batabasha kuganira n'abana babo ngo bamenye amakuru yo ku ishuri. Ibyo bintu bikaba bishobora kuzatuma ikibazo kibaho tutazi aho giturutse. Njyewe mu makuru mpabwa na bamwe mu bana ndera biga muri icyo kigo, nuko ndi bubivuge kandi ntaciye no ku ruhande. Ubwo abanyeshuri banjye batahaga, bambwiye ko hari club. Ndababaza nti: "Ni izihe club?" Barambwira, barambaza ngo: "None tujye mu yihe?" Nk'abana ndera, ntabwo baba bagomba gufata ikintu ngo bagifatire umwanzuro nta kintu nzi. Bambwiye club zose zihari, ariko bambwira yuko hari imwe batemerewe kujyamo. Ndababaza nti: "Yihe?" Ngo: "AERG." "AERG?" Nti: "Yego, kubera iki?" Ati: "AERG yacu ijyamo abanyeshuri bafite ababyeyi bacitse ku icumu." Ndabaza nti: "Se uwabibabwiye ninde?" Arambwira ngo: "Twagiye kuri rassemblement, umuntu araza arabitubwira." Ati: "Twese abitubwiye twikanze, tubyibazaho cyane." Ati ndetse atunga urutoki umwe mu bana bari aho kuri rassemblement, aravuga ngo: "Urugero nk'uyu." Ibyo ntabwo nabyizeye ngo mbihamane ku buryo nari kuza gutangaza ayo makuru nk'umuntu nagize ikibazo. Nk'uko bahora badushishikariza ati: "Twese turi Abanyarwanda, twese turi Abanyarwanda." Hari imiryango ishinzwe gufasha abo bantu, ndetse n'izo AERG zirakwiye, kuko hari ibyo tugomba kwigiramo tukanafashanyirizamo, kuko n'ibikorwa by'urukundo biyiberamo. Ariko niba ibyo bintu bireba abo bana gusa, ntabwo tubizi. Ese koko njye nshaka kwibariza, nk'uko bivugwa, ayo makuru twayumvishe, bibaye ari ukuri, kandi koko ko nabyibarije n'abarezi b'abana bakambwira ko ari ukuri, ibyo bintu koko birakwiye? Ese ibyo byose mwirirwa muvuga mutubwira ngo twirinde ibi, twirinde ibi, niba hari ikintu kigomba guhuriramo bamwe abandi ntibagihuriremo, aho ibi bintu bigana ni hehe? Mutekereje neza mutubwire aho ibi bintu bigana. Niba hari umunyeshuri wemerewe kujya muri ibi, bakanamutangaho urugero ngo: "Urugero nk'uyu," yamubwiwe n'iki? Yamurebeye kuki? Koko nk'uko twirirwa tubyigishwa, tunabishishikariza abana, tubabwira ati: "Mwirinde ibi bintu," niba ku ishuri bagerayo bamwe bagakora ibi abandi ntibabikore, ibyo bintu ni ibiki? Hakabaye habaho koko abo bana gufashwa, hakabaho no kwitabwaho, ariko nanone ntibabigeze mu kigo, kuko bariya abana baracyafite ubwonko buri hasi, ntabwo baramenya ngo ese ibi n'ibi, ibi n'ibi. Umwana arava hano amubwiye ati: "Twese turaba," nagera ku ishuri bamubwiye ngo: "Wowe ntiwemerewe kujya aha." Ibyo bintu ni ibiki?